bakunzi ba Kinyarwanda TV show. Uyu munsi twakoze urugendo rwerekeza mu karere ka Nyanza mu murenge wa Cyabakamyi. Twagiye kureba umukecuru batubwiye ko yafurishaga ibyatsi kera, yafurishaga ibintu bya by'imihokora, amagonde, akayogesha mu mutwe n'ibindi. Aka kanya rero tumugwe gitumo ari gufura, ari kumeshesha imyenda. Ndagira ngo tuganire n'uwo mukecuru atubwire amakuru ya kera, ese bari babayeho bate, bahatekaga bate, ubuzima bwari buhagaze bute. Mwaramutse, muraho mukecuru. Ugiye kutuganiriza ubuzima kera, batubwiye ko mwajyaga mufurisha ibyatsi, nibyo bimeze bite? Nibyo twajyaga dufurisha imihokoro, magonde mu mutwe, yewe n'amase twarayamishije, kuko nta masabune yabaga. Ubwo kugira ngo umuntu azoge, akarabe, yagiraga isuku mu buhe buryo? Imihokoro akayisiga, ubundi bakisiga amavuta y'inka. Kuko babaga bakamye bagacunga, ubundi bakisiga amavuta y'inka. Hari ubushize hari ikinyamakuru cyabasuye bita Ibaba TV kibageraho gisanga murimo murafurisha ibyatsi. Ese koko niko byari bimeze? Niko byari bimeze. Mwafurishaga ibyatsi? Bafurishaga ibyatsi. Nyuma yo kubifurisha se, buriya ni nk'iki mwabonye bibafasha? Ese kuri uko haje amasabune na turabona afite isuku? Haje iterambere nyine, ubu dusigaye tumeshesha amasabune. Ok, birumvikana mumeshesha amasabune. Itandukaniro riri hagati y'uko mwafurishaga ibyatsi, ubu ngubu mukaba musigaye mufurisha isabune, urabona bitandukaniye? Bitandukaniye, imyenda irera igacya ukajya mu bantu. Ni ukuvuga mbere mwashoboraga kuba mwafura ariko umwenda ntuke cyane, ntuke nyine, ukizingazinga. Ukizingazinga wabaga wagiye hese, ko nta misa yabagaho, nta wajyaga kwiga, wabaga imuhira. Ariko andi makuru yatugezeho ni uko batubwiye ko ibijyanye n'imitekere ya Kinyarwanda ngo niko na n'ubu giteka, ngo muteka ibintu. Twatekaga amateke tugashyiraho amase tugahomera, bikamara gatatu ukazapfundura bimaze gatatu. Ubundi bataraga ibitoki ku rusenge, ubundi urwagwa bakarunywa rwarahoze rwagize, ubundi bagacunda bakarikama inka, bagacunda bakarya amavuta, bakanywa amata. Ubundi rero bagateka n'ibishyimbo, bagashyiraho n'ibihu, bakarya bakanezerwa. Ariko ngo ibihu, ibyo bihu ni ibihu bimeze bite? Inka babagaga nyine n'ibikoba, byita ibikoba. Noneho rero ufata uruhu ukarubabura ugashyira ku bishyimbo. Ukarubabura rugashya, warangiza ugakeba ugashyira ku bishyimbo. Ubwo barubaburaga gute, tubwire? Barubabura nyine, bafataga amashara bakabishyira hejuru, ubwoya bugashya bukava, barangiza bagakeba rero bagashyira, bakajya bakata nk'ukata inyama, bagashyira ku bishyimbo, bagateka ku bishyimbo. Ibyo biryo se ubwo ndumva byamaraga nk'igihe kingana iki kugira ngo urwo ruhu ruzajye gushya? Njye ndumva ibishyimbo wabishyiragaho mu gitondo ukabikuraho nimugoroba. Ukabishyiraho mu gitondo ukaza kubirya nimugoroba? Ukabikuraho nimugoroba, agashyiramo n'amavuta. Nk'uwabiryaga yumvaga bimeze gute, tubwire nk'amwe mwabiriye? Byabaga biryoshye, bashyiragamo amavuta y'inka. Ariko rero barabicaniraga, ugahera mu gitondo ucaniye ukageza nimugoroba. Ariko ubanza, ariyo mpamvu abantu ba kera, niyo mpamvu abantu ba kera bakomeraga. Ese ubu namwe mwavutse ryari, mufite imyaka ingahe, se mufite ababakomokaho bangana iki? Ni bakuru mpungu, ni abagabo, ni abasaza. Kera muri za 50, muri za... Ubu wavutse muri 50? Navutse muri 50. Tanu gatatu ni nk'iki cyari kigezweho, twavuga ati yendanye navutse bimeze gutya. Cyari kigezweho nuko twahingaga amasaka tugahunika ibigega iwacu, tukahinga ibirayi tugahunika. Ikera ntawaryaga ibirayi, baratubwiraga ngo byice, bakatubwira ngo ibirayi byice inka ngo ntitubirye.
bivuze ko kera bataryaga ibirayi ibirayi ntabyo baryaga batwarabihingaga bakabigira imbuto bikazamara iki kubihinga bikaba bakomeza bimaze bagahinga kugeza ubwo amajyambere yaje biga kubirya ni ukuvuga ibirayi byaryaga abantu byaryaga abantu b'abakire nyine bakabikaranga bakabiharura naho abandi babitekaga ku bishyimbo bikarura bikarura kari ukubigereka ku bishyimbo oya ntibari bazi no kubiharura barabikoboraga baryaga ibirayi babikoboye bakobora rero bikarura bikabiha ariko ngo ibijyanye no guteka ngo imyumbati za rucakarara gucunda amata ibyo bintu byo byabaga ngo bimeze bite bihabaga nyine ariko kazi nyine twakoraga baracundaga nyine bagakuramo amavuta amavuta rero bakayatereka bakayabika akazakomera bakazajya barya rero bakazajya barya ayo mavuta yarakuze amavuta akuze rero amara umwaka ngo imyumbati ngo bashoraga kuyigereka ku bishyimbo bakamara umunsi bayicaniriye mu gitondo bayicaniriye bakageza nimugoroba hanyuma se ibintu twumvise ngo gusabika ibikatsi kunywa mu mbetezi ibyo byo bimeze bite nyine barengaga ugasabika igikatsi ugashyiramo umuheha abana bakajya banywa rero nawe ukanywa bakacyasaza rero bakakimena ubwo imbetezi zikaba ziraje nyine urwagwa rukaba rurahiye bakanywa imbetezi ubuse nk'ubu nk'umuntu abajije nk'umwana w'imyaka nk'icumi kumanura yamenya imbetezi icyo ari cyo yamenya amasaka icyo ari cyo cyangwa se yamenya ikintu bita amamera ngira ngo hari aho twigeze kubona babajije abana bavuka i Kigali bakabaza ati se amamera wumva ari iki tiye bavuze amamera wumva iki bamwe bagasubiza ngo amamera numva ngo ni nk'ibintu byimeza ahantu cyangwa se ngo amamera ngo buriya ngo ni ibintu byara ngo ku masaka ukumva nta gitekerezo cy'amamera bafite nkawe ni iki wabwira umwana kuba utazi amamera amamera nyine barafata bakagirisha amashara bakayasereka bakayashyira ahantu nyine mu bundi buryo amamera ni amasaka cyangwa ni amasaka ameza ati na amasaka nyine barayinika akamara iminsi itatu mu mazi nyine noneho rero ukinura ukayashyira ahantu akumuka warangiza rero ukafata ivu ukayasereka ejo n'ejo bundi ukazanika ugashyira hariya ukanika bakazayavuna rero bakajya gushesha rero iyo bayashesheje bayakoramo iki bakuramo ibigage bakaba avamo ikigage ni ukuvuga amamera ni nk'abantu bakora amasosiyete nyine hari nk'abantu bahinga bagakora amasosiyete nyine ari ayo guhinga bahingura bakamwira igage nuko nk'impanuro se cyangwa igitekerezo cyangwa se ikintu wabwira urubyiruko ko ubu ngubu rutazi ibintu bya kinyarwanda ni nk'ikihe ni nk'ibyo bikoba ntabyo bazi ni nk'ibyo bitoki bataraga ku rutoki ntabyo bazi n'ibigega ntibabizi ubuse hari umwana w'ubu wamenye ibigega nk'iki bakora kugira ngo bamenye amateka y'u Rwanda kera abantu ba kera babaga bagize nk'ubu bigisha bakamenya kubyubaka ibigega ni ibintu bubakaga nyine bakabiguha nk'umutiba barangiza bakakora uruhiza bagashyira ubuse Inyanza birahari Inyanza mu Rukari ku bigega ni ukuvuga bagira inama bajye bakora urugendo shuri bajye kureba Inyanza bajye ibwami barebe uburiri bw'umwami uko bwabaga bumeze barebe imbehe barebe ibyo byose bireba basure na n'inzu ndangamirage murakoze rero kuba mwemeye kutuganiriza mukemera kuduha umwanya wanyu ngira ngo ubutahane twifuza kubasura muzabyemera murakoze rero mugire ibihe byiza bakunzi b'Ibaba TV Kinyarwanda TV twari twamanutse twagiye mu karere ka Nyanza twagiye gusura umukecuru batubwiye ko ameshesha ibyatsi agafurisha ibyo bitaga imihokora ariko ubu nonaha bigaragaye ko ashobora kubasha gufurisha isabune akamesa imyenda rwose murayibona yafashe umwanya we arayifura akoresheje isabune nk'uko babimwigishije arayanika rwose urebye ko hari icyo ashima iterambere hari icyo rimufasha kuba yabasha kumesa imyenda akoresheje isabune
adakoresheje ibyatsi nk'uko kera babigenzaga. Twagiranye ikiganiro cyiza rero, tubwira imibereho y'abantu ba kera, uko batekaga, uko baryaga, ni n'ubundi buzima busanzwe. Murakoze kudukurikira. Please subscribe and share. Thank you.